Njyewe nahuye na nyiri umunsi kuruta umunsi. Haleluya! Uyu munsi ndashaka ngo uhaguruke aha ngaha uhuye na nyiri umunsi ku kibazo waje. Haleluya! Ntabwo urajya muri gereza, ikujyanayo iminsi 3 kugira ngo yuzuze ubuhamya bwawe. Haleluya! Akimbona ati dore wabaye imbwa, tukigira akazi, wambara ibipataro by'ibikoboyi, warambaraga amatisi nabyo bicuye, ariko Imana irakabyara. Ndabirambiwe TV. Vuga ngo birihutirwa. Haleluya! Mbonye bidahari ndavuga nti ibi bintu birihutirwa. Impamvu byihutirwaga n'uruhinja rwari ruhari rutukura. Mbonye ko byihutirwa nsohoka ntamubwiye. Wambabare ukavuga ngo nanjye birihutirwa. Haleluya! Kumbe Imana yari yitegereje ireba mu gitabo cy'ubuhamya bwanjye, hari paje itanditseho, ibona hari ibintu bitariho, hariho ubusa. Njye nari nzi yuko igitabo cy'ubuhamya cyuzuye. Irareba ibona ko ikwiye kunyereka ko n'iminsi yashira ufite uruhinja ntacyo ufite cyo kurya no kunywa. Vuga ngo biriho. Haleluya! Nawe yarebye ibona mu buhamya bwawe kuva wabaho ntabwo urajya muri gereza, ikujyanayo iminsi 3 kugira ngo yuzuze ubuhamya bwawe. Haleluya! Reka nkubwire nubwo byihutirwa kuri wowe, mu nzira harimo imitego. Sohoka nihuse njya ku musozi uba muri Burera. Wa musozi harya bawita ngo iki? Ni umusozi uba hariya muri Burera ugeze mu Cyanika. Icyo gisozi kiri hepfo muri Kagogo, ntabwo ari mbwe, ariko ni umusozi uri aho ngaho, urancitsemo gake. Ndi kuzamuka hano mu Cyanika, hano mu Rwanda, kote yo mu Rwanda, umurenge wa Cyanika. Nkuramo n'umudamu, ubona umudamu uri kuzamuka w'umusirimu. Arangije arambwira ati muntu w'Imana nawe ugiye gusenga? Tugiye gusenga, ariko ibyawe byihutirwa, uwo muhuye wese abona uri umuntu udasanzwe. Iyo atakubonyemo haduye. Haleluya! Iyo atakubonyemo haduye akubonamo ikibazo kuko udasanzwe nyine. Ati wampaye nimero yawe? Nimero ndayifata ndayimuha. Nudafashwa uraba ufite abadayimoni. Humura ngera iminota 30 bamaye ngiye gusoza. Haleluya! Imana gusa yarebye ku kibazo ufite, ibona iyo paje yari yanditseho ubusa, ize kuzuza paje. Reka mbabwire, urugo rutarimo ibiryo rugira isuku idasanzwe. Ku ntebe ntago hazamo isazi, hanze ntiwasanga aho bamennye amazi y'umuceri. Reka reka, isahani ziba zogeje, no kwisiga bisize. Haleluya! Ariko mu mutima ndi kuvuga ngo Mana birihutirwa. Hari ahantu ntegereje ikindi gisubizo, yego, ariko Abanyarwanda baca umugani ngo ijoro rimwe ribaga imbyeyi. Haleluya! Kanya ndakubwira impamvu nkubwiye ibi ngibi. You don't lose hope. Imana irashaka we gutakaza ibyiringiro. You don't lose hope. Haleluya! Amafaranga arashira, umugore agapfa, umugabo agapfa, abana bakigendera, ariko ibyiringiro uhorana nabyo. Haleluya! Ubwo mwumvishe teme icyo tugiye kuganira, witakaza ibyiringiro byawe. Haleluya! Tugeze ku gasozi, naho hari akantu kangana urwara bazenguruka kameze nka ndabirambiwe. N'umusozi uba hariya mu Kidaho, sozi ruri hepfo hejuru ya Gihonga, ahantu bacukura amabuye y'agaciro. Ubwo mbageze nsanga abantu baricaye, abamama bamwe bari hano, abapapa baraha, abandi baraha, ariko bose baracecetse. Si abantu bicaye basi twishyize hamwe n'wese dufite ibibazo, ntitwavuga Imana tukareba ko basi yatugirira impuhwe tukamanuka ihite twumva kumva uko nzamuka. Haleluya! Bari baragupangiye igihe uzamarana n'umugore wawe, bashyizeho itariki y'igihe uzamarana n'umugore, bavuga n'igihe uzapfira, bashyiraho igihe uzabera umushomeri, bashyiraho n'itariki uzasarira. Umva nguhe itangazo, baramwaye na n'uyu munsi uriho tera haleluya nita. Barasabye, murambabarira njye mvuga nk'abaganda ntakundi nyine nuko byangendekeye. Navutse kwa pastor w'abadivantiste ku Mugonero ku Kibuye. Reka mbabwire ibyambayeho. Njyewe nahuye na nyiri umunsi kuruta umunsi. Haleluya! Uyu munsi ndashaka ngo uhaguruke aha ngaha uhuye na nyiri umunsi ku kibazo waje. Haleluya! Ndashaka uhure na nyiri umunsi, hure na nyiri umunsi. Nyicara numva telefone dindiri dindiri, telefone biramamagaye. Mpagurutse nangiye kubwiriza abantu ibiramamagaye, numva telefone iravuze Benjamin. Hebye mbona ikarama karama giti. Haleluya! Bari bagufasha bakujyana ku murenge kukurega, bagiye kukurega basanga fande bakurezeho, mwarimu uziranye wari waramwibagiwe. Ndafashwa n'udafashwa. Kumbe umumama twazamukanye yohereje message, giti mbonye umuntu udasanzwe, wagira ngo ni umuntu uvuye hanze aje kutuneka, aje kugambana. Haleluya! Uwo yohereje message, kumbe najyaga mutiza imodoka nkigira imodoka. Wakomera Imana. Ni na kakawete wanjye ataranaba gitifu. Bacukuye icyobo ku irembo iwawe kugira ngo nutaha ukigwemo. Bagiye kubona babona baguye ku rubuye rudasanzwe, ugeze kuri cya kibuye ubutoraguye zahabu. Wakomera Imana. Iracyari ya yindi uko yari iri uru ruhinja niko iri n'uyu munsi mfite imyaka 40. Hati mwa Benjamin wasaze ryari? Kubambyewe nawe bagiye muri babasazi basengera ku musozi. Nagiye kuyerera Imana, ntabwo ndi umusazi, ndi muzima. Ni hati giti warasaze, ntabwo ukiri umudive. Ni umudive rero, ni umushefu giti muhira hahirwa. Ni nanjye wamwambitse igishefu giti. Haleluya! Uwari uri waguteruye yiteguye kukujugunya, itegure ko agiye kuguterera mu biganza bizima. Abongereza baravuga ngo you don't lose hope, wowe witakaza ibyiringiro byawe gusa. Ati none se ati ko ndi hano mu kidaho ndi kogesha imodoka, harya ninde wari uyoboye? Wa mugore yumva uri kumpamagara asa nk'uwo yaripotinzeho, ariko sinamwitegereza neza mu maso. Ni ngaho mufate gahunda yanyu. 5 nasabye Imana ndabibonye. Haleluya! Navuye mu nzu nsabye Imana inote y'ibihumbi. Hato uraza kugira ngo ubuse ubuhanuzi ndi kuguha, uraza gukanura amaso ugira ngo nudafata ibyango wigendere birakureba. Haleluya! Ako gasozi kamanuka kiruka gahinguka ku rusengero rw'Abapantekoti ruri mu Kidaho. Manuka niruka hurururururu, mbageze kuri urwo rusengero ndazamuka, ubu uri kujya mu Cyanika, ni umuhanda wa kaburimbo ruri iburyo, nawe ari kogesha imodoka aho mu Kidaho. Bandahageze ndi kubira ibyo nibite nari muvuze izina nibite giti. Haleluya! Ati dore mwati dore n'ukuntu usareba n'ibikweto ubutayu. Mu butayu ntibahinga, mu butayu ntibajya ku kazi, mu butayu ntibacuruza, mu butayu umuntu atungwa n'ibintu ibi. Arya indyo imwe, iyo ndyo bayita manu, akanywa n'amazi bavanye mu rutare. Haleluya! Dufite uko tubizi, ahubwo ni ngombwa kubucamo. Atikomera rero. None se Benjamin, Imana ntibera ahantu hose icyarimwe? Ni nabibonye Imana ibera ahantu hose icyarimwe. Mu butayu nsanzeyo, navuye mu rugo iranyihorera, nkora urugendo rw'amaguru iranyihorera, none nanjye ndabibonye. Ati none kuki wagiye ku musozi? Abadive nuko tuvugaga, ntabwo ibera mu rugo icyarimwe no ku kazi icyarimwe, kuki utayibwiriye mu rugo? Kwiherera ni sawa. Yabonye mbihaye agaciro ndazamuka we. Haleluya! Nabi sorry, mukanya ni mugoroba Imana iraguha amafaranga mu izina rya Yesu. Amen. You don't lose hope. Wowe witakaza ibyiringiro byawe. Urumva ka? Kubera icyo umbwiye kubera hose icyarimwe. Navuye mu rugo nyisabye amafaranga 5000. Mpereza amafaranga yanjye ngenda. Abarokora turabasazi. Nta gahunda dufitanye. Ariko ngera kubera icyifuzo nari mfite, Imana inyeretse umuntu tudaherukana, ndamubwira giti mpa amafaranga yanjye. Watera haleluya. Oya, Imana ntabwo yigeze ibura amafaranga yo kuduha, nta nubwo yabuze amakara n'ibishyimbo, nta nubwo yabuze amazi yo kunywa n'amata, ahubwo Imana irashaka kureba ko dufite ibyiringiro. Ati oya, ati uretse, ati banza wasaze, ngwino mbanze njye harangiye kukokereza akaburushete, wakoma amashyi. Iyo wagiye ujya kuyisenga udaheruka kwihumuriza ku kaboga, noneho ihita ikokereza ka VIP. Atariko ati ayawe buyafashe, ampereza 10,000. Haleluya. Muhumure ntago ninda ndasoma umurongo umwe mpita niyicarira, ninshakana nawe wihorere mbese aho. Haleluya. Ati rero ndangije kurya ntindagiye, ngeze ku muhanda. Haleluya. Baye umuntu bahereje rero yasize ikibazo mu rugo, gahunda ibiri ku mwana n'umugore bapfuye we, ndasanga bahukanye, ndaza basubiye iwabo. Umugore wanjye dore ko bamutegaga ngiye kumurambagiza, kandi Bosco hanuye ko tuzabana. Barangi babona mvuye kumurambagiza bati kiriya kintu ni iki kigiye. Abahirika baramutangiriye mu nzira, abo twasenganye baramutangira mu gashangiro. Yewe, Abayuda baragatsindwa n'Imana, abantu basenga muri Abayuda babi. Baduhaye icyumweru kimwe, baduha ibiki. Noneho ngenda mvuga ni ndasanga yagiye, ndasanga yagiye manange. Ngiye kwicara ku igare, giti avave. Wibagiye ko nanjye wanizaga imodoka. Cari imbere ankingurira n'uru. Haleluya! Tugeze muri quartier, telefone mpamagara ati umugabo n'umugore barwanye, barabona nibyo birirwa bakiranura. Ihute, umwe yatemye undi. Bakibimubwira ati harya butike bacuruzaho ibintu ni ko ari hariya. Tuhageze ati harya kawunga bita mbare kagura ngahe? Reka nkuburire kigamba cya Katonda ko njagala kakugambira kino Katonda wari. Reka nkubwire ko Imana ititaye ku byaha wakoze, ititaye uko umeze. Uyu munsi hinduye izina kuko babikwigishije. Haleluya! Bagiye kubona umwotsi bari bavuze yuko umwana wawe ari bubibe bakamufunga. Iyo aba mwari muri kubikurura bati ntangiye kumubwira, ariko mu Bugande mbwira yahangaha, ariko ibiro 3 se by'indagara zitagira umunyu nangahe? Icupa ry'amavuta se nangahe? Ibiro 4 by'umuceri se nangahe? Ndapakira ndapakira ati ndirukanse rero, bambwiye ko abaturage banjye barwanya. Ndishyura hasagukaho ibindi 4. Wakomera Imana muze. Nanjye bitamamagara umunyonzi ndashaka do. Haleluya! Uwo mugabo ati umva ikibazo bajya batubaza. Umva ukuntu batubaza data. Reba nta maguru ugira, n'imyenda yacitse. Umuntu rero arema abananuka nyine ubusabiriza, ntabwo ujya kwigurira. Tugiye kuguheka nk'uko bidusabye, ariko ntabwo tukugarura. Ngiye kuguhita ikikujyana i Kigali, uzashaka kugarura. Aba bantu bakuruye ibintu ndi kubabwira kweli. Kugira ngo byumve neza, umva aka kantu. Baguhaye itiki yo kukwikiza kugira ngo bavane urusaku ku rugi. Jya ku ruherewe tutazongera kukubona. Uwaduha ntagaruke muri karitsiye yacu. Yari yaratuzengereje, yadusabirizaga, natwe turi abasore rero. Haleluya! Umva impamvu mbivuze. Ntabwo ngiye nifuriza ikiba umuntu, ariko iby'amateka yo bibaye biba byabaye amateka. Nahuye n'umugabo yari mu mujyi, arahagara mu marembo ya gare, aravuga ati Benjamin. Bari bahagaze ari 4, bambonye nsohotse batereka Satani ni igikenya, adutegera ahantu hose, atereka tumubwire ikigambo kibi, aba barahita kuniga turebere agisiyo ye. Bari bamaze kumpangira. Umugabo aparitse akavatiri gashaje aho nazigera atunga n'imodoka nkiyo natunze. Arangije, burya Imana iravuma koko. Aravuga ati Benjamin, akimbona ati dore wabaye imbwa, tukigira akazi, wambara ibipataro by'ibikoboyi, warambaraga amatisi nabyo bicuye, ariko Imana irakabyara. Ati wabaye imbwa. Mu Kinyarwanda umuntu akwisi imbwa bashaka kumufata mu ishingo bahita bajya no kugufunga. Haleluya! Imana irazenguruka iranyibutsa ati njya guherera inkoni mu bihugu by'amahanga kugira n'umupasiteri mwohereza n'iwanyu ngo ujye kubabwiriza. Amen. Reka nguhe icyo umusubizo. Amen. Abona nditonze ndasetse, babagabo bahagararanye. Yewe. Ni ndimbwa koko, ni ndimbwa, imbwa nyambwa ya yindi huhuhu, ndimbwa. Ariko nawe nujya umbona ujya wiruka, ndimbwa y'inkazi, ndumana kubi. Ntabwo mubyumvise. Imbwa nazo zigira kategori, ariko mu mbwa ndi inkazi, mba ndikomereje. Iminsi ibiri yatsa akavatiri agiye hariya gukora isoko mu Gakenke, bisi iraza ya Ritiko, ikamyo ya Gitorosi ituruka aha, haza n'indi modoka ntoya, bigiye kumukubitiramo hagati, Imana ikinga akaboko imwohereza munsi y'umukingo, amaguru yose bayaciriye aha ngaha. Ba bagabo wifata Bosco ngo umutunge urutoki, wifata uriya mubwiriza, wifata uriya muyobozi, ntabwo uzi icyatumye Imana imushyiraho ngo ayobore. Arangije babagabo baramamagara ati urimbwa nyambwa, noneho uraturumye uratumaze, ni se habaye iki? Batinda no kubimbwira mbimenya nyuma sha. Ntago bapfa kudushonaho, nimugire ubwango barabarumaho, baramuheka baramujyana, bagiye kuguheka wowe. Umva nkubwire ikintu kigiye kukuba. Haleluya. Bamugeza aho Yesu ari, bahageze batumva wa kigaboye cya Benjamin twakubwiye ko nituguha bibiri tudafite bindi bikugarura. None dore abantu buzuye aha ngaha, hanze baruzuye, mu nzu aho Yesu ari baruzuye. Umva ikintu usabwa gusa, kumenya position Yesu ahagazemo. Arangije yagiye ati njye nababwiye ko mutansubizayo, mfite ibyiringiro by'uko ndabona Yesu, ni munterure ndebe. Baramuterura mushyire kuri dirishya, arahengeza ati aha ndamubonye. Position Yesu. Umva ibyiringiro sha. Amen. Haleluya. Arongera abategeka ngaho nimwurire musakambure ariya bayita amabehe, amategura. Umva ibyiringiro. Ibyiringiro bituma dusakambura n'inzu z'abandi. Hari abantu batari kubikurura cyane, bamaze gusakambura atitaye yuko